Kristo umwami w'abami uhimbazwe mwami uhamya bw'igorogota ni nk'igiti ku mutima sinabona indirimbo namaga yabisoba urugendo rwo gucungurwa nubwo rwari rukomeye ntacyo bintwaye Yesu yabumbuye igitabo ubuhamya bw'igorogota
n'ingigiti ku mutima sinabona indirimbo n'amagambo yabisobanura urugendo rwo gucungurwa nubwo rwari rukomeye ntacyo bintwaye Yesu yawe umunyitaho Gorigota wabambiye umukiza wabikoze utazi icyo ukora kuri wowe ari ikivume kuri njye n'umucunguzi n'umwana w'Imana Gorigota Gorigota wabambiye umukiza wabikoze utazi icyo ukora kuri wowe ari ikivume kuri njye n'umucunguzi n'umwana w'Imana ihora kuri njye n'umucunguzi n'umwana w'Imana ihora Gorigota Gorigota wabambiye umukiza wabikoze utazi icyo ukora kuri wowe ari ikivume kuri njye n'umucunguzi n'umwana w'Imana ihora Gorigota Gorigota wabambiye umukiza wabikoze utazi icyo ukora kuri wowe ari ikivume kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana umwana w'Imana ihora kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana umwana w'Imana ihora Gorigota Gorigota umukiza wabikoze utazi icyo ukora kuri wowe ari ikivume kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana ihoraho umwana w'Imana ihoraho kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana ihoraho umwana w'Imana ihoraho Gorigota wabikoze utazi icyo ukora kuri wowe kuri njye nawe yari umucunguzi haleluya n'umwana w'Imana kuri njye n'umwana w'Imana Gorigota Gorigota wabambiye umukiza wabikoze utazi icyo ukora kuri wowe ari ikivume kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana ihora kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana umwana w'Imana ihora kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana ihoraho himbazwa mwami w'abami izina ryawe rishimiriye byose uri umucunguzi wacu uri umurengezi wacu urakwiriye gushimwa mwabaye byose nawe uduhanye nawe mwami uhimbazwe Kristo wera muri wowe niho tubonera imbabazi ku musaraba wawe niho twacunguriwe ni muri Yesu Kristo mumi ibabaro ye n'umuntu
kukirani gakwacu muri Yesu ni muri Yesu Kristo mumi babaro yeno mu mufundiwe imana imana irugiyemo natwe ntiyabaye ikitubaraho gukirani
Ashimwe Yesu watwunze n'Imana. Imana ibaho umugisha abaririmbyi. Umwanya mwiza tumaze gukuramya Imana. Imana ibaho umugisha. Reka tudatinze twakire umubyeyi wacu mukozi w'Imana. Murakoze abaririmbyi kandi namwe nongeye kandi kubaha ikaze muri iki cyumweru cyacu cya nyuma cy'amasengesho y'iminsi 21 ariko noneho kikaba icyumweru gihurirana na Pasika. Icyatumye nifuza kuvuga hejuru ya Pasika no gucungurwa kwacu, adufata umwanya wo gusenga nk'iminota 10 isigaye ariko iyindi tuyivuge mu ijambo ry'Imana, kubera ko tuba twafashe isaha yo gusenga biba bihagije ku bantu babifite mu mutima bifuza gusenga baza kare bagasenga. Ntabwo twazajya turindira iriya minota 10 ya nyuma dukoresha dusenga. Icyo tuza dusenge usuka umutima wawe imbere y'Imana, uyibwire icyo wifuza kuyibwira. Reka twifashishe igitabo cyo kuva ibice 12 umurongo waho wa gatatu, turasoma tugere kuri 27. Ushoboye no gusoma no kwandika wakomeza ukareba Matayo ibice 26 umurongo wa 36 kugeza kuri 44. Ikaze rero kuri wowe uri ahangaha, ikaze kuri wowe udukurikirana ku murongo, kandi turakwiyegereje muri iki cyumweru tuzaba cyose duhagaze imbere yanyu duha tuvugana namwe ku birebana na Pasika. Mubwire iteraniro ry'Abisirayeli ryose, kuwa 10 w'uku kwezi umuntu wese yiyendere umwana w'intama uko amazu ya ba se ari. Ejo tuzayerekana ba computer ntayihari ariko tuzabikoresheje, mwihangane ku badafite Bibiliya. Mubwire iteraniro ry'Abisirayeli ryose, kuwa 10 w'uku kwezi umuntu wese yiyendere umwana w'intama uko amazu ya ba se ari. Umwana w'intama umwe mu nzu imwe, kandi niba inzu ari nto itari bumare umwana w'intama, asangire n'umuturanyi we bahereranye, bawufatanye uko umubare w'abantu uri, uko imirire y'umuntu wese iri, abe ariko muzabara umubare w'abasangira umwana w'intama. Umwana w'intama wanyu cyangwa umwana w'ihene ntuzagire inenge. Iki ni cyo cya mbere ugomba kugiraho inenge n'imwe. Uzabisekurume itaramara umwaka, muzawukure mu ntama cyangwa mu ihene, muzawurindirize umunsi wa 14 w'uku kwezi iteno ryose ry'Abisirayeli bazawubikire nimugoroba. Yandi magambo ni ukukata ijosi hanyuma bakareza ariya maraso.
bazende kumaraso bayasige ku nkomanizo zombi no mu ruhamo rw'umuryango by'amazu bawuririyemo hariya kubihamambiro hariya gutya ubumanuke n'ubutambike uvuga ngo rugi rwose hariya rugomba kuba rusizwe hamaraso ruhamo gutya no ku nkomanizo zombi. Muri iryo joro bazarye inyama zawo zokeje, bazirishe imitsima itasembuwe, bazirishe n'imboga zisharira cyangwa se zirura. Nimuzazirye mbisi cyangwa zitetse, keretse zokeje. Igihanga cyawo n'iminono yawo n'ibyo mu nda byawo ntimuzagire icyo musiga ngo kirare iziraye muzose. Uko ariko muzazirya, hariyo posisi uburyo bagomba kuzirya. Muzazirye mukenyeye, bimuntu wese akenyeye, mukwese inkweto, mwitwaje inkoni, muzazirye vuba vuba. Iyo niyo Pasika y'Uwiteka. Uko muri iryo joro nzanyura mu gihugu cya Egiputa nkica abana b'imfura bose mu gihugu cya Egiputa, imfura z'abantu n'uburiza bw'amatungo, n'imana z'abanyegiputa zose nzasohoza amateka nziciriyeho, ndi Uwiteka. Ayo maraso azababera ikimenyetso ku mazu murimo, nanjye ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho, nta cyago kizababaho ukibarimbure. Ubwo nzatera igihugu cya Egiputa, kandi uwo munsi uzababere urwibutso, muzawuziririze ube umunsi mukuru w'Uwiteka ibihe byanyu byose. Muzajya muwuziririza bibe itegeko ry'Iteka ryose. Muzajye mumara iminsi irindwi murya imitsima, ubwo ni itegeko none rigiye kuzakurikira itasembuwe, kuko uyu nguyu uri mu minsi mikuru yo muri Israeli. Ku munsi uyitangira mujye mukura umusemburo mu mazu yanyu. Uzarya imitsima yasembuwe uhereye ku munsi wa mbere ukageza ku wa karindwi uwo muntu azakurwe mu Israeli. Zaba ari ikintu cyose gisembuye amukure mu iteraniro ry'Abanyisiraeli. Kandi ku munsi wa mbere mujye muteranira kuba iteraniro ryera, no kuwa karindwi hazaba iteraniro ryera, he kugira umurimo wose ukorwa muri iyo minsi keretse umurimo w'inda y'umuntu. Wari muzi ko kurya nawe ari umurimo, nawo ni umurimo, uriya kurya ni umurimo. Uwo wonyine aba ari wo mukora. Mujye muziririza umunsi mukuru w'imitsima itasembuwe, kuko kuri uwo munsi nzaba mbakuye mu gihugu cya Egiputa muri ingabo. Nicyo gituma mukwiriye kujya muziririza uwo munsi mu bihe byanyu byose, rikaba itegeko ry'Iteka ryose. Ukwezi kwa mbere ku munsi wako wa 14 nimugoroba muzahereho kurya imitsima itasembuwe ugeze ku munsi wako wa 21 nimugoroba. Muri iyo minsi uko ari irindwi umusemburo we kuzaboneka mu mazu yanyu. Cyane mwumve ko ikintu cyitwa umusemburo ahangaha bagenda bagitsindagira cyane, genda turaza kwigarukaho. Murabizi umusemburo ni wa wundi ubyimbya, iyo mukora mandazi farine ni bagashyiramo ikintu cy'umusemburo levire, habe n'imvuzo y'amata, bashaka kuvuza amata bashyiramo uriya musemburo, ugasanga byabyimbye gutyo yabaye nk'ikivuguto akavurira vuba cyane bitarindiriye, nk'ikivuguto gisanzwe mu ry'abandi bagitereka kugeza igihe kizagirira umusemburo uri naturel atari wa wundi bashyiramo ukorwa mu ruganda. Aha baravuze gutya ngo uzarya icyasembuwe uwo muntu azakurwe mu iteraniro ry'Abisirayeli, naho yaba umunyamahanga ubasuhukiyemo cyangwa uwavukiye mu gihugu cyanyu.
Nimuzagire icyasembwe cyose murya. Mu mazu yanyu yose mujye murya imitsima itasembuwe. Iyaba byadufashaga bidukundira twakagombye kuryigaburo ryera tugakoresha umutsima udasembuye. Ubundi nibyo byiza. Nubwo tuzita ikimenyetso ariko twagombye gushaka uburyo bazajya badukorera umutsima udasembuye ariwo tuzajya dukoresha mu igaburo ryera hano mu nzu y'Imana. Nimuzagire icyasembwe cyose murya, mazu yanyu yose mujye murya imitsima itasembuwe. Mose ahamagara abakuru bose bo mu Isirayeli arabwira ati nimurobanure mujyane abana b'intama uko amazu yanyu ari muzabikire umwana w'intama wa Pasika mwende umukamato wa ezobu muwinike mu maraso yo mu rwabya. Ezobu na agati bakoresha bashyiragamo nka kurya iyo ujya gusiga irangi bakoresha bagashyiramo ka kaburoso noneho bakibiza mu irangi bagatangira gusiga. Ariko ko kari agati ka ezobu binikaga muri ariya maraso bakagakoresha noneho basiga hariya ku nkomanizo z'imiryango. Mwende umukamato wa ezobu muwinike mu maraso yo mu rwabya mumishe ayo maraso yo mu rwabya mu ruhamo rw'umuryango no ku nkomanizo zombi he kugira uwo muri mwe usohoka mu nzu ye mugeze mu gitondo. Kuko Uwiteka azanyura muri mwe ajya kwica Abanyegiputa kandi nabona ayo maraso nayabona gusa n'ikimenyetso ari mu ruhamo rw'umuryango no ku nkomanizo zombi. Uwiteka azanyura kuri urwo rugi ye gukundira umurimbuzi kwinjira mu mazu yanyu ngo abice kandi mujye muziriza ibyo bibitegeko kuri mwe no kubuzukuruza banyu iteka ryose. Nimumara kugera mu gihugu Uwiteka azabaha nk'uko yasezeranije muzajya muziriza uwo muhango wera kandi uko abana banyu bababajije bati uyu muhango wanyu ni uwiki mujye muhasubiza muti ni igitambo cya Pasika y'Uwiteka kuko yanyuze ku mazu y'Abisirayeli bari muri Egiputa agakiza amazu yacu ubwo yicaga Abanyegiputa. Abantu barunama bikubita hasi. Iyo usomye muri Matayo naho hariya Yesu yageranye n'abigishwa be ahantu biti Getsemane abwira abigishwa bati nimube mwicaye aha nigire hirya nsenge n'agashyamba k'i Getsemane. Ajyana Petero na bene Zebedayo bombi ni ukuvuga ngo ni Yohana na Yakobo ahangaha atangira kubabara no guhagarika umutima cyane maze arababwira ati umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica mugume hano bane maso nanjye. Yigira imbere ho hato arunama arasenga ati data niba bishoboka iki gikombe kindenge ariko bize kuba uko jyewe nshaka ahubwo bibe uko wowe ushaka. Agaruka kandi hahandi asanga nono abigishwa basinziriye cyane abaza Petro ati harya ntimubashije kubana maso nanjye isaha imwe. Iyi niyo dukunda kubabwira ngo umunebwe mvuge ngo umunyamasengesho make Imana yemera nusenga byibura isaha imwe. Cyo gituma dukunda gufatira iya saha imwe yo gusenga non stop uraza ugasuka umutima wawe imbere y'Imana ukabwira Imana ibikuruhije kuko gusenga nta kindi ni ugusuka umutima imbere y'Imana no kumenyekanisha ibyifuzo byawe imbere y'Imana. Mube maso musenge mutajya mu moshya. Iyi ni impamvu ituma tugomba gusenga. Umutima ni ukunze ariko umubiri ufite intege nke. Yongera kugenda ubwa kabiri arasenga ati data niba bishoboka ko iki kindenga ngo kereka nkinywereho ibyo ushaka ari byo biba. Yongeye kugaruka asanga basinziriye kuko amaso yabo aremereye arongera abasigaho aragenda asenga ubwa gatatu avuga amagambo amwe na ya mbere.
Hari abantu bakunze kunsaba kuza kudusura kuri iki cyumweru cya tariki ya 31 bazanye n'abaririmbyi. Ni benshi sumwe si babiri. Hari abantu bakunda kuza itorero ryacu kandi turashima Imana ko abantu barikunda rwose. Ariko iyo unarebye no matoro hirya no hino no muri iki cyumweru andi kumwe n'abashumba benshi munama niriwe mu Kigali aba bishops aba representants lego wa madini kwa tuganira twese tuganira ariko ni bake cyane iyo narebye no mwisi yose bake cyane bahagaciro ai Pasika abandi ntana bayiziza pe niki cyumweru ntana abantu bayiziza. Ariko iyo wumvise uburemere ugasobanukirwa n'agaciro ko gucungurwa uri umushumba ufite ubushobozi buri wese yakagombye gufata iki cyumweru cyose free batuvuga hejuru y'imbaraga z'amaraso Yesu no gucungurwa tukavuga hejuru ya Pasika kubera ko turabo turibo kuko twacunguwe Pasika yatangiye kwizihizwa. Nuko bavuga ko hari yatangiriye mu ngobyi ya Edeni ubwo Adamu na Eva bamaraga gucumura bahemukiye Imana bica itegeko ry'Imana Imana isanga bahunze ngo bambaye ibicocero bashaka kwihisha mu maso y'Imana. Ntushobora kwihisha Imana ntibibaho. Bashaka ibicocero ngo bihishe mu maso y'Imana. Imana ngwize kumugoroba kubera ko yabatemberaga buri munsi ihamagaye Adamu, Adamu uri he? Adamu ati twumvise imirindi yawe mu ngobyi ndatinya kuko twambaye ubusa. Imana iramubwira gutya ngo ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Ese wariye ku mbuto zo ku giti n'ababuje kurya mu ngobyi ya Eden? Adamu yikuraho icyo twita responsibility, inshingano. Hari ikintu bita scapegoat cyangwa se bouc émissaire cyangwa se ihene ya Azazel yakorwaga mu isezerano rya kera. Ihene ya Azazel ni ihene bazanaga noneho bakayizanira umutambyi mukuru agafata ikiganza wa muntu waje kwihana ibyaha akavuga ibyaha byiwe byose yakoze bikaba transferred bikajya muri rya tungo rimwe bakarifata ihene imwe bakayifata bakayikerera bakareza amaraso yayo bagatemagura inyama zayo bagazishyira ku gicaniro nka kuriya twashushanyije hariya barangiza bakakizirika bakagihambira bakoreshaga ibintu bimeze nka kurya kw'imikufu bakazirika cyane kugira ngo inyama nizitangira kumva ubushyuhe no gushya nizitangira no gusa naho zibize ntihagire igwa hasi ngo ive ku gicaniro igwe hasi cyareziraga bafataga imikufu gutya bagakora ibintu bya diagonal bagafunga hano bakakizirika igitambo cyane ku buryo kitinyagambura nubwo bahaye bagitwika hariya hasi. Hanyuma iyo hene bakayitambaho igitambo gitambirwa ibyaha iya Azazeli bagafata iyindi ya kabiri bakayiha umwe mu batambyi akayijyana kure mu butayu akayohera aho itazongera kandi kuboneka ngo igaruke. Biba bivuga ngo ni nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo uko iburasirazuba hitaruye iburengerazuba ni ko Imana izatakure ibicumuro byacu no gukiranirwa kwacu. Byari ibintu biri prophetic habe na kiriya gitambo cyerekanaga Kristo uzapfa atinyagambuye atiburanira atisobanura akemera guhinduka igitambo agasa n'uhaye utwikwa anyura mu muriro w'ibigeragezo n'ibibazo n'ibyaha by'abari mu isi ahinduka igitambo ariko nanone ahinduka umutambyi kubera ko aduserukira imbere y'Imana nubwo
ari umutambyi. Iyo ni mu isezerano rya kera. Imana ngo imubaze ayikuraho icyaha. Mu by'ukuri ntukajye ushaka kwisobanura. Niba wakoze ibyaha umenye ngo naguye mu cyaha, Mana mbabarira. Muzi gituma Imana ivuga ngo Dawidi kamubwira ngo nabonye umuntu umeze uko umutima wanjye ushaka. Niba hari umugabo wakoraga ibyaha mu bandi bose n'abasanzwe bandi bose ni Dawidi. Dawidi murabizi ko yakoze icyaha gikomeye cyane cy'ubusambanyi, asamana n'umugore w'abandi wa Uriya umuhetsi Bathsheba, abandi bagiye ku rugamba. Ahaye yuhezu urareba ari hejuru hariya, abona umugore w'abandi uhaye woga hariya, aramwifuza aramutumiza aryamana nabo mutera inda. Maze kumutera inda ashaka uburyo yayishira, atuma ku musirikare wari ku rugamba ngo agaruka aryamane n'umugore we kugira ngo bajijishe bavuge ko iyo nda ari umugabo we. Cyari gisebo cyane, wemererwa gucyura umugore umugabo atagihari. Ibyo yakoze tentative zo. Neza. Umugabo yanga guterana abandi kubera ko bari ku rugamba. Iyi mikrofone ntabwo yayikora. Mu ma mikrofone ifite amabuye. Umugabo atererana, yanga guterana abandi ku rugamba. Hanyuma ashaka uburyo bwose aranga Uriya. Ibizaviriyemo nuko yamwicishije. Koze icyaha cy'ubusambanyi, akora icyaha cyo kwica. Ibyo ni ibyaha yakoze. Ariko umunsi umuhanuzi Natani yaje kumucira umugani akamubwira, akamwereka ko ari we. Yaravuze ngo muri iki gihugu harimo umukungu ufite ibintu bizuzuye imisozi, ariko hakaba n'umukene umwe wigira agatama ke. Ako gatama yakoresheje imvugo iziguye cyangwa itaziguye, gutyo sinzi ikinyarwanda uko tubikoresha, ngira ngo niziguye, sibyo? Itumvikana imvugo y'amarenga mu yandi magambo. Aramubwira ngo hari babyita similubundi cyangwa se hyperbole. Aravuga ngo yaraje uwo mukene yigira agatama ke ngo aryamana nako agashyira mu gituza cye, nako ngako acungiyeho gusa. Ariko muri iki gihugu cyawe Nyagasani hariho umukungu ufite byinshi bitagenda ku misozi. Ararirwa n'umushyitsi umubi, wafata muri birya bye byinshi wazimanira umushyitsi, yagarwa n'agatama kamwe kawa mukene uba muri iki gihugu cyawe. Aragafata arakica arakamuzimanira. Wumve nawe Nyagasani, Dawidi aravuga ngo uramumbwira nubwo utamumbwiye. Niba hari muri iki gihugu agomba gupfa, nirwo rubanza rumukwiriye. Umuhanuzi ntabwo yaciye hirya, aramuha ngo Nyagasani ni ukuri uwo muntu ukuvuze nyine, uwo muntu wakoze ibyo ngibyo ni wowe. Dawidi ati njyewe wowe. Abagore baruzuye muri iki gihugu, ushatse wese amufata agahinda ku mugore wa uri umwami ntawo wimiriwe. Ariko gufata kwagarwa n'umugore wa Uriya w'umuheti ukamusambanya, warangiza ukarengaho ukanica n'umugabo we, nturekeraho ngaho. Nicyo gituma Imana ivuze gutya ngo umva uko Imana igica urubanza. Njambwira abantu ngo ni ukuri mvuge ngo ku Imana uzapfe neza, upfe uri muzima, niba uri responsable, uri papa, uri mama, ntuzaraga abana bawe ibyago. Kubera ko ibyaha n'ingoyi z'ababyeyi bikurikirana abana, bigenda bikurikirana abana. Imana iravuga ngo inkota uko wishuye ntizava mu rugo rwawe, aya maraso wamenye ntazava mu rugo rwawe. Mu yandi magambo ni icyaha nongereho cy'ubusambanyi ntikizava mu rugo rwawe. Vuga ngo araza abana be ibyago. Ujye wirinda. Ndambwira abantu ngo nukizwa
maze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza bugingo bwawe. Kora icyo niti isengesho rya renoncement, cimigozi gusabanisha na so na nyoko mu buryo bw'umwuka. Ntuzatandukana na so cyangwa se nyoko, ntuzamwihakana niso. Abo umupfumu, abo umukonikoni, abe nyoko, abe iki byose, akora ibyo byaha byose, abo umusinzi, abo umushura, abo umusambanya be igisambo, niso ni nyoko, ntawe uzamuhungira. Ariko icyo uzakora gusa umaze kuba muzima no kumenya ubwenge, ca imigozi gusabanisha spiritually mu buryo bw'umwuka, umwuka wa so cyangwa se wa nyoko n'umurage we ntuzagukurikire. Nacyo gituma usanga abantu wareba mu miryango ugasanga ni abasambanya, ariko wasubira hejuru ugasanga bya sekuru na ba sekuruza n'abandi bose na base bose nuko, abandi ni abasinzi ugasanga nuko, abandi ni indaya n'ibyo, abandi babyariye aho ngaho ugasanga banyirasenge n'abandi bose bose babyariye aho ngaho, ntabashaka baraho ngaho gusa. Deba ningo y'isiriya ibyo tujya tubabwira mu bintu by'intambara z'umwuka, icyo twita renoncement, kora isengesho uvuga uti Imana ntandukanye na data umzara na mama umzara mu buryo bw'umwuka, imyuka ye n'imigozi ye ntizankurikire. Yabesi yusomye ziriya ngoma za kabiri kya gice cyawo cya kane murongo wa cyenda bibiri iratubwira ngo Yabesi yari afite icyubahiro kurusha bene se, ariko Yabesi nyina ngo yaramubyaye amuzara n'agahinda. Niyo hari yavuze ati okay, mama yamzaranyaga amwita agahinda kubera ko umugabo yari yapfuye ari umupfakazi, abyaye umwana amwita agahinda. Ndagira ngo murabona bene abakazana ba Eli umunsi isanduku yanyazwe, bari abahungu be Fenehasi na Hofni bamaze gupfa baguye ku rugamba, umwe mu bakazana be afatwa n'ibise ako kanya, bavuze ko isanduku y'isezerano y'Imana ya Israel yanyazwe. Eli umutambyi yari yicaye ku ntebe, bamubwiye ayo makuru y'incamugongo ngo akuba ijosi aragwa, kuko yari umugabo uhonjotse, akuba ijosi ahita apfa kubera ko bamubwiye ku bwiza bw'Imana bwavuye muri Israel. Isanduku y'Imana yavuye muri Israel. Umwe mu bakazana be ngo ajye kubyara, baramaze gukomera komera basa n'abamurema umutima, uzaye umwana w'umuhungu aravuga ngo yareka mwita izina amwita Ikabodi, aravuga ngo uyu munsi icyubahiro cy'Imana cyavuye muri Israel. Tekereza nawe ugakurana uyo mateka, nta cyubahiro kiri mu gihugu cyanyu, nta cyubahiro kiri mu muryango wawe, nta cyubahiro kiri mu itorero ry'Imana, nta cyubahiro kiri muri Israel. Ugakurana iryo zina n'imbaraga zitsikamira ubuzima bwawe. Mwanyumvise? Mujye mwiga guhindura amateka y'ubuzima. Navuze nagiye kure, reka ngaruke kuri aya mateka hanyuma tuze gusenga dusoza. Ntuzajya ukora icyaha, ariko Dawidi icyo Imana amukundiye yahisagwa hasi. Utekereze perezida w'igihugu, umuhanuzi aramubwiye ahitagwa hasi, aravuga ngo Mana birandemereye ibyo uvuze, birandemereye ibyo uvuze, gusabye imbabazi. Zaburi ya 51 aravuga ngo unyogeshe izopu ndera kurusha urubura, usubizemo ibyishimo kubera ko icyaha kimara mu muntu ibyishimo, amagufwa wavunaguye azongera kandi yishime. Ibyo byabereyeho kugira ngo ugaragare kukiranuka iyo uca imanza. Aravuga ngo umbabarire Mana unyogeshe izopu ndera kurusha urubura, unkize inyama y'umuntu nkuramo umutima unshira urubanza. Ararira Imana ibwira Nathani ngo ntiwabonye Dawidi, genda umubwire ko ibyo byagona ibyo byose bizasigara biba yarigendeye ku ngoma y'abana be, nibo hazaba ibyo byago. Urumva umurage? Ariko agiye haraho ngaho Amunoni yahise afata mushiki we Tamari aramukinda, akana k'agakobwa bari bafite akinda mushiki we incest irinjira mu rugo rwe. Abusalomo ararakara yica Amunoni mwene se, igihugu inkota gusa amaraso ata. Abusalomo nawe baramwica
yari ayoboye ingabo zagumutse zirwanya se kandi yari hafi kwica se nabandi bari bamugira inama uburyo yakwica se akazaba umwami wa Israeli kandi kugira ngo yerekane ko yabaye umwami bamugira inama ahita ajya kunshoreke za sara zisambanya zose uko zingana ya mivumo zango izase zimuza please ishaka uburyo wigobotura izo ngo izamateka mabi Adamu yikuraho icyaha Eva kuki wabikoze yikuraho icyaha nabagisubiza ku nzoka ahanga hari ku Imana ikintu kiza yavuze yaravuze gutya ngo ubwo wakoze ibyo uhereye umunsi Adamu uzajya urya ruko wishyucyuya niba mujya mubona abagabo bakubitika bakagira impara nkuru rwanjye atekereza uburyo urugo rwe rubaho n'uyu munsi nabitekerezaga nejo narabitekereje nejo nzabitekereza shakisha umuryango wanjye urabaho ute kwabaho duti torero rirabaho gute muga uzarya ngo ariko wishicyuya uzajya ukubita isuka hasi use naho ayikubita ku rutare kera byarizanaga uzarya ngo ariko wishicyuye usanyereka umuntu urya gusa atabiruhiye ngo abikorere habe nabavuga ngo barajya hanze bari abantu banze je narindi nta munebwe wabahanze bibyacu byo kwiri gusinzira hanga nta munebwe wabahanze pe niba munashaka no kujya hanze muri Amerika n'andi hose niba uri umunebwe wite wigumira hanga byo wiruga uryamye uryikijumba gusa nakindi naho hari abarakora nabagabo n'abagore birirwa bahagaze bahagaze akobwa banje numvise umunsi umwe babaseka mama wabo ariko ntabwo yabyumvise mbivuza hanga ntabwo yarabize no barabuze umunsi umwe numva ko baraseka ariko umukecuru abaye nkugera hanze ngo yopaga samana yanjye kubera ko akunda gukora cyane akunda gukora cyane usa mu byukuri aremana kazi hariya mu rugo ni ngewe ngabireba ni gihe bitari ngombwa kokora kubera ko akunda gukora buri gihe cyose akaru akajya no mu murima akajya bagara n'abari ko kurakurajya kubagara wajasa abantu bakagufasha washatse abantu hanyuma arangiza agata ku mugongo umugongo uramwisha ntama wagende iki hari ya mururi ya murimo ariko ashaka gukora bakobwa arabati mama ati mukecuru age ziri azapagasa nanjye nyambona abaye nkujya hanze twabona ifaranga ryinshi cyane kuko azi gukora cyane hiriya nta muntu wabaho adahayakora zaravuga ngo uzarya ruko wiyushye icyuye nawe umugore ngo amaboko yawe n'ibyifuzo byawe bisaba ku mugabo uzajyuva ngo mba nawe gutegeke ajya guha nkayo guhaha ifu yashize amavuta yashize ntimuzagira ngo ni ikindi n'uwo murage mpa habe nubwo unafite n'amafaranga mpa buri gihe cyose uba wifuza ko umugabo aguha kugira ngo ujye mu isoko kandi umugore buri mugore wese aba yumva ari fiyeri gufata agakapu akagenda mu isoko akajya guhaha biramushimisha cyane hari niyo mbwira uwanjye ariko waretse nka kujyana mu modoka nkajya kwitera hejuru kera yajya nawe tugenda buriya nyina abashaka agende abaze ibi biragura ngahe rimwe akambwira ati sinshaka ko umpagarara hejuru mbwiye ngo ihute wareba ku isa ndeka njye mu isoko ndoke sawa genda nono umpamagare nurangiza umpamagare nze kugutwara kubera ko isoko yagiye kure hari nawe ugende ukora ibyo ukora zose ariko nyina abashaka gucirikanya ingemeri nangahe ati ni bitanu oya ndaguha kimwe ndaguha bibiri agacirikanya akamara nk'iminota nk'icumi bahe bacirikanya nibyo ngibyo ni kumugora ameza ati mpa Imana iravuga ngo ariko gusa nta wanzoka uzajya ugendesha inda ngo kera muri legende mu mateka yaragendaga nayo yari ifite amaguru yaragendaga gutya kera mu mateka uzajya ugendesha inda kandi ibyo kurya bizagutunga ni umukungugu gusa ariko nubona umwe muri abangaba mu ruzaro rw'uyu mugore ararangayeho gatoya uzahita umuruma gatsinzi iyo Imana yamubwiye gutya ngo uruzaro rw'uyu mugore uyu wasuzuguye ukamwambura ubwiza n'icyubahiro uzamukomokamo azakumena umutwe ariko nawe numubona uburyo uzamuruma agatsinsino buriya hariya ku musaraba nta kindi satani yari yarangiye kumuruma agatsinsino
Yesu ngo acikane inji kuzimu amwambuye ifunguzo niko kumumena umutwe nokuvuga ngo gutekereza nibindi n'ubutware bwose Yesu arabumwambura Pasika rero nahanga ubundi ri officiel yatangiye kwizizwa bwa mbere abanyesirari bava mu gihugu cya Egiputa hari yatwasomye ndabona ma saha ya ducitse ariko dufite icyumweru rwose turacyavuga muzihangane mbigisha ijambo ry'Imana maze iminsi myinshi ntabigisha bigisha ijambo ry'Imana kubireba na Pasika no Imana yahamagaye Mose imukura imediane imwereza mu gihugu cya Egiputa kugira ngo ashobore gukura ubwoko bwa Isiraeli mu bubata baratatse bararira baraboroga mana urihe ko ba data bajya batubwira n'abasogokuru twumvaga baducira batubwira amateka y'iwacu none turabacakara ababyeyi bakubitwaga ibiboko ibitugu byabo byari byuzuye imikoba y'impuzi zimvubu n'ibindi byose abakobwa bakataga icyondo bagakora inganagano za piramide ziri muri Egiputa ushatse wajyayo n'ubu ngubu zirahari n'abanyesirayeli bazubatse icyo gihe barabacakara n'ubu birahari uyu munsi hashize imyaka ibihumbi byinshi nta mbabazi bari babafitiye bagashaka inganagano bakagenda bagakata icyondo umunsi umwe rero bamaze gutakira Imana singaruka kuri Mose yari amaze guhunga ya Gimediyani Imana iramuhamagara ngo namanuwe no kurira ku bwoko bwanjye ndagira ngo nkubwire ko iyo utaka arakaga kenshi hari igihe tuboroga tugatakira Imana kubera ibibazo duhaye tunyuramo bidutsikamiye wanyura hirya ibibazo bigashaka kukuniga wajya hirya naho ukabona watsikami ukabura inzira ntujye imbere ntujye n'inyuma ntujye iburyo ntujye ibumoso ugahera ahantu hamwe baratakamba baravuga ngo mana urihe Imana ihamagara Mose yaragiye intama za sebuka Yetiro yari umutambyi Mediyani yumvika abona igihuru gihaye gishya n'igikongoke yumvijwi aravuga ngo reka ndebe ririya shyano riguye sindabona igihuru gishya ariko n'igikongoke bagiye gutera intambwe nka zingahe yumva ijwi risohoka muri cyaha muri wa muriro aravuga ngo Mose aritaba ngo karame kwetura inkweto zawe inkweto izi kwetura dore mbabwire impamvu z'inkweto inkweto nicyo wita uburenganzira bwawe nicyo wita umuco wawe nicyo wita akamenyero muyandi magambo kura w'icyo wita uburenganzira bwawe ureka Imana ariba uburenganzira bwawe ariba amahoro yawe ariba umutegeka wawe yo polisi gufashe cyangwa ariba bagiye kugufunga hariya icyo babanza gukora ni ukugukuramo inkweto bagukuramo inkweto nta winjira muri gereza afite inkweto ni ukukubwira ngo hano nta burenganzira ufite aha ngaha uri munsi y'amategeko Imana irama ngo ikuremo ibyo wari umenyereye akamenyero ka ubuzima wari usanzwe ubamo urabuhinduriwe kuri inkweto zawe Mose Imana irama ngo aha ngaha nahera kuramo vuba Mose agize atya azikuyemo arubama numvise gutaka ku bwoko bwanjye numvise kurira ku bwoko bwanjye banihishwa n'abanyegiputa Satani arakunihisha abadayimoni barakunihisha imbaraga z'umwijima zirakunihisha system yisi irakunihisha ubuzima duha ducamo buratunihisha urataka ukabwira Imana ngo uzaza ryari mu ndirimbo zo gushimisha baravuga ngo uzaza ryari mwami uje kwima ingoma yawe uzaza ryari Yesu injira i Yerusalemu ahetswe n'indogobe bamusanganije amagambo baravuga ngo Hoziyana hayirwa uje mu izina ry'Uwiteka ariko iyo bavuga ngo Hoziyana hayirwa uje mu izina ry'Uwiteka baravuga ngo mwami uzaza ryari kuducungura uzaza ryari kudutabara uzaza ryari kutugobotora mu ngoyi z'Abaroma jya dutakira Imana ukavuga Imana ntabara mura muri iki kibazo kwicara ngatekereza nanjye bingeraho kavuga
why this? Kuki bingi bimana. Tabar. Imana raba ngo baratatse amarira yabo yabakore amarira yabasore n'inkumwe amarira yabagabo arasamuka imbere yanjye none mose ntabwo namanuka kuko ndi umwuka ndashaka ko untumikira genda muri Egiputa subira kwa farao hoje wahunze ungurire y'ubwoko bave mu bat imana buri gihe cyose igikoresha umuntu kugira ngo ishobore gufasha abandi birashoboka ko imana yaba igukoresha kugira ngo iramire ubuzima bw'abandi benshi n'ubuzutse bwinshi haba nivuga butumwa iringiri imana yazanye abamisiyoneri muri Afrika baza kuvuga ubutumwa kugira ngo abantu bamenye Yesu imana ishobora nawe kugukoresha kugira ngo uzajye Buraya ujye kuvugayo Yesu kubera ko idini ryabaye retrograde ikibi bakita icyiza n'icyiza bakakita ikibi bagoretse ibintu bagoreka amahame ya Bibiliya Imana igikoresha buri gihe cyose umuntu kugira ngo ahindure amateka y'ubuzima abantu barimo ravuga ngo ndagushaka ujye kunkurira ubwoko muri Egiputa Mose aravuga Mana ariko ningenda bazanyumva hari gihe twitinya rimwe na rimwe baranyumva vuga ibindi bisigaye ku mwuka wera kore nuri umwuka wera ariko we kora ibyawe senga uko ushoboye ibindi bisigaye ureka Imana vuga ubutumwa uko ushoboye ibindi ubireka Imana ariko se bazanyumva Mose Imana iramubwira ngo bazumva none se nibambaza uwantumye wari we identite yiwe nzababwira ngo yitwa ngo ninde wantumye ubundi se bazumva Imana iramubwira ngo ugende nibakubaza amazina wagutumye uzababwire ngo uwitwa ndiho niwe wantumye icyo gituma Imana Yehova bavuga Imana ni Imana ihoraho ndi uwiteka Imana ya sogokuruza Abrahamu Imana ya Isaka Imana ya Isirayeli haleluya ndu uzababwire gutyo Mose ati sawa nubundi icyambere ariko bazanyumva impamvu tujya dutanga kesha kabiri basamba zizina mbabwire ngo ninde ugende ubabwire ko nitwa ndiho gatatu impamvu ya gatatu yo gushaka gukwepa gahunda yo gukorera Imana sinzi no kuvuga Imana iravuga ngo ninde se waremye kane ninde waremye ururimi yaradidimanga uyu mugabo kandi iyo uri imbere y'umuntu udidimanga uravunika wowe wenyine mu gituza hano ukabuni iyo agiye kuvuga ijambo akajya abanza sinzi kuvuga Imana yaba ngo ndaguha umusobanuzi tekereza umunyarwanda uhaye udidimanga agasobanurirwa n'undi munyarwanda uhaye uvuga neza kuko Mose yajyaga kuvuga ngo kwageze rimwe muri Isiraeli mu mwaka wa 2008 umugayide wari uhatuyobora atubwira ngo Mose ngo yabakoreye nabi rwari urwenya yateraga Mose yadukoreye nabi kabisa ngo Imana avuye ku musozi Imana aramubwiye ngo mbahe igihugu cya Canada ngo none kubera ko adidimanga atanze raporo arava ngo Imana abaye igihugu cya Canada atakwitsa ngo nada atavuga Canada bafatira muri Kanane yateraga urwenya nyine yaradusetsaga hariya ati twebwe iwacu Imana duhani muri Canada atariko kubera Mose kutavuga neza ati kubera ko adidimanga avuga ngo na atabantu bahita bumva ni Canada nani ata kandi Imana yavuze Canada atakwitsa Canada nu noneho rero akagenda yabwira farao farao tumva uyu nguyu karavuga iki Aroni ataravuze ngo farao hanyuma re ku avuze gute ngo rekura bose nubwo ngo kwaragenda semu asemu Imana iramwambia ugenda ngo aye interprete mwene nyoko Aroni muvi ndi mwe munsi bere rimwe kwa Yokebede kwa Amuram mu muryango w'Abalewi genda niba nguhaye ugende muzabwire farao asare kuri ubwoko bwanjye pas bave mu bubati ashaka gukwepa Imana imuhe ibimenyetso byinshi niho cyagiye amubwiye ngo shyira ukuboko kwawe ahangamu kwa akuyemo guhinduka ibibembe gusubizemo asanga ni kuzima fata inkoni yawe ijugunye hasi ihinduka inzoka
myaka 400 irangiye nibwo Imana yaje ikoresheje Mose na Aroni bahagarara imbere ya Farao. Hari umunsi wawe, hari isaha yawe, umunsi Imana yavuze ko izagusubiza nuwo nguwo ntuzarenga, habe n'umunsi n'umwe. Haleluya, haleluya. Ntimuzajya mwirirwa mwibaza. Njya ntekereza ndavuga gutya ngo umunsi Imana izagusubiza. Umwaka washize nakunze kugana n'abantu isaha y'Imana, Imana isubiriza igihe cyayo. Imana ntitinda, nubwo twibwira ko yatinze, Imana ntihutiraho, ntihubuka, isubiriza igihe cyayo. Imana ntabwo ikererwa. Iyo yavuze ngo umunsi wawe n'uyu uzicara utekane, Imana izagusubiza, uzabyakira kandi wishime. Haleluya, haleluya. Umwanditsi wa Zaburi aravuga ngo uzanyambaze ku munsi w'amakuba, nanjye nzakumva, nzagutabara, hanyuma uzanshimisha, uzanshimira. Invoque-moi les jours de ta détresse. Igihe wagize guhungabana, untabaze. Je t'exaucerai, nzagusubiza. Et tu me glorifieras. Uzampa ikuzo, uzanyubaha, uzanshimira. Igihe cyose wahungabanye, ntabaza. Hariya imyaka 400 bari mu bata generation zigera ku 10, ko generation imwe imzaro urubyaro rumwe n'imyaka 40, 10 bamwe baza bakava abandi bagakurikira. Igihe kigeze barazabwira Farao ngo reka urugoko rw'Imana, aranga arinangira. Ntimugire ngo Satani yapfa kukurekura gutya gusa agakiza. Ntabwo Satani apfa kureka abantu gutya gusa, ntabwo yapfa kukurekura. Si mwene wanyu, si sogokuru wawe, nta nimba wagufitiye. Ashaka kwisasira benshi, ashaka ko abantu benshi bazarimbuka. Nacyo gituma bitoroshye gukizwa. Hanyuma baramubwiye gutyo umunsi wa mbere, Imana igenda ikora imenyetso n'itangaza, reka ngarukire aha ngaha. Hashira imyaka 30. 30 yongera kuri 400 nibwo habaye iki gikorwa. Imana irababwira ngo noneho reka mbereke ibyo muri bukore. Gucungurwa kwanyu kwageze. Ufata umwana w'intama cyangwa w'ihene udafite inenge, utaramara umwaka umwe, abari sekurume, muzawufate buri muryango, mubage, mureze amaraso, muyashyire mu gikombe mu yandi magambo. Ufata agati kitwa ezopu, mushyire ku nkomanizo z'amazu yanyu no mu ruhamo. Hanyuma inyama zayo muzotse, ntimuzaziteke, ntimuzaziyarimbitse. Ahangaha uyu mwana w'intama nababwiye ko ari kigereranyo, ishusho ya Kristo wagombaga gutambwa ku bwacu. Nta cyaha, Bibiliya iravuga ngo utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha kugira ngo twebwe tubeho mu gukiranuka kw'Imana. Buriya twahawe gukiranuka bitavuye ku mirimo yacu myiza, ahubwo bivuye ku rukundo gusa Yesu yadukunze. Yiyambuye gukiranuka kwara kutwambika, afata ubushwambagara bwacu, gukiranirwa kwacu. Noneho Imana ngo imurebe ibona afite ibyaha, iramuhana, ihana ibyaha, igihanira mu mubiri we hariya ku musaraba. Buriya ibyaha byacu nicyo cyatumye akubitwa, ntabwo ari inkoni zamwishe, si amacumu bamucumise mu rubavu yamwishe, si bya biboko bamukubise byamwishe, ahubwo yishwe n'ibyaha byacu. Imana irabikubita ibihanira mu mubiri we. Twebwe itwambika gukiranuka kwe, kubera ko yaramaze kujya ku musaraba ahindutse ikivume, kubera ibyaha byacu yikoreye. Hanyuma arakubitwa, bahana icyaha cyawe n'icyanjye, bagihanira mu mubiri wa Kristo. Umutwe we bawambika ikamba ry'amahwa, kugira ngo Imana iguhe gutekereza kwiza. 12 Abaroma Pawulo aravuga gutya ngo, bene data ndabinginga kubwo imbabazi z'Imana, mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byarabishimwa n'Imana. Uko niko kwikora kwanyu gukwiri, ngo ntimwishushanye n'abikigiye biyobagiza, ahubwo ngo muhinduke rwose, mugize ibitekerezo bishya, mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye iby'Imana ishaka, ishima ari byo by'ukuri. Bamucumise icumu mu rubavu ritikura umutima we,
havamo amaraso n'amazi. Yashatse gusukura urukundo rwe, yashatse kutweresha imbaraga z'amaraso ye. Ibiganza bye babitera imisumari kugira ngo twebwe ibiganza byacu n'amaboko yacu, abari amaboko yiteguye gukorera Imana, ibirenge bye babicumita mu misumari kugira ngo ya maguru yacu tujye tuyasimbukiriza hasi, tujya kuvuga ubutumwa ariko tunabyiri n'Imana, dutambira Imana, kuko zose twaracunguwe, ducungurwa n'amaraso ya Yesu. Haleluya, haleluya. Ubone Yesu, ubone Yesu n'ubungu, nta kindi muzazirye, ariko ni muzirya zizabe zokeje, hanyuma muzirishe iki? Imitsima idasembuwe. Umusemburo ni icyaha. Mu yandi magambo, iyo turya ijambo ry'Imana tugomba kurirya nta cyaha kiri mu mitima yacu kizingiyemo. Hari nta musemburo. Musemburo ni ikimenyetso cy'ibya n'amacakubiri n'amatiku n'amakimbirane n'ibindi. Suzi imitima y'abantu bikuremo, hanyuma urye ijambo ry'Imana. Numutsima Yesu aravuga ngo numutsima wamanutse uva mu ijuru, basogokuruza wanyu bariye mana mu butayu ariko barapfuye, ariko uzandyaho wese azaba afite ubugingo muri we. Haleluya, haleluya. Uzandyaho wese iyo duha tubwiriza tuba duha turya Yesu, nibwo buryo tuba turya umutsima. Hari hanyuma ngo muzirishe imboga zisharira, biriya ni ikintu cyo kwibuka. Iyo utibutse aho wavuye ntumenye iyo ujya, izasubije amaso inyuma umenye aho Yesu yagukuye. Nta ushobora kuba advancing, ntabwo wajya imbere. Subiza amaso inyuma urebe uwo wari uriwe, urebe uwo Yesu wagucunguye. Mupfaniki mwari mufitanye irihe sano? Paulo yandike aba Efeso aravuga ngo twari mu mugambi w'Imana, isi itari yaremwa twari muri gahunda y'Imana. Imana yari izi ko umuntu azagwa, ariko Imana iteganya n'uburyo bwo kumucungura. Haleluya. Darangije ariko ngo murye muhagaze, inkweto mwazi kase neza, mwazi funze neza, mukenyere kigabo, fatani inkoni zanyu mwishingikirizaho, ni autorite, ni ubutware duhabwa mu izina rya Yesu. Murye izi mboga zisharira, ikimenyetso cy'imibabaro. Ntimuzibagirwe ko mwari abacakara, umuntu ararya agahaga ranza guhaga kibagirwa. Niko Imana yababwiye ngo nimara kugera mu gihugu mba muzarya muhage, muzubaka amazu y'imitameno, muzirinde imitima yanyu ntizishyire hejuru ngo mubwire ko ari amaboko yanyu n'imbaraga zanyu zabagejeje ahangaha. Umuntu amara gutunga yagira udufaranga akagira umurengwe cyane, agahindura kuvuga, agahindura imibereho, akumva ni ari sara abantu twavuganaga hariya umujyi wa Kigali nda amafaranga burya ajyashi. Na nuyirata na wese ajyashira. Hari abari babifite ubungubu bagenda nahuye n'umuntu mu bosi cyane hariya muri Kigali, bahuriye mageregere hariya, nari nagiye gusura abantu bafungiwe hariya barimo n'uyu muhungu wanjye bafunguye ejo bundi yongo. Nuko haza umugabo mu bosi baramuhobera cyane, ababanaga nawe hari turaganira, aranyibwira nsanga Damos aha ni itorero rya Prayer Palace ryasengera, aranyibwira bose ibintu burya ntibizagushuka. Pascal risobanura kunyuraho Imana niho yavuze ngo ayo maraso uzayashyire hari nzacaho, ejo nzabigaruka nzacaho. Murinzi aravuga ngo Uwiteka umucamanza yambonyeho amaraso, nta kindi yambonyeho agakiza, yasanze ndakijijwe, akandeba nanyita umunyabyaha kandi ahubwo anyita ukiranuka. Abantu bakwibeshyaho pe, abantu bashobora kukwibeshyaho, ariko Uwiteka we iyo agushyizeho icyo twita mark, ikimenyetso cy'amaraso. Hari indirimbo bazabaririmba ngo abafite isezerano bafite ikimenyetso cy'amaraso. Wizere isezerano, naho amashyo yashira mu birano
nizere isezerano nubwo bangiri icumbi bavuga ngo yaradutaye bafite w'ikimenyetso nizere isezerano mahagurukeze usenge dutahe tuzakomezesha tekereza gucungurwa kwawe tekereza aho Imana yagukuye wivuruguta mu isayo y'ibyaha shima Yesu ubwira uti data ndagushimiye pe mana ahabwe ikuzo n'icyubahiro urabikwiriye twari abanyabyaha ariko twatsindishijwe kubw'ubuntu kubw'amaraso yawe ndagushimiye ko adukuye mu bucakara bw'ibyaha ubu tukaba turi abana b'Imana twaratsindishijwe ubu ngubu twambitswe gukiranuka bivuye mu rupfu rwa Yesu ku musaraba turagushimiye ko adukuye mu bata bw'ibyaha ntabwo tukiri muri Egiputa turabizi wamenye amaraso yawe waducunguje amaraso y'igiciro cyinshi watanze ubugingo bwawe ku bwacu waratwitse nk'igitambo batwikaga kirage cy'isezerano rya kera turagushimiye imibabaro yawe intimba zawe niko umuririmbyi yavuze ngo umuntimba zawe nako ni ijambo ry'Imana rivuga niho twaherewe gukiranuka no gutungana imibabaro yawe waracumiswe kugira ngo turonke gukiranuka ndagushimiye ku bwa mwene Data waduhaye agaciro ubu turi abana b'Imana ntabwo tugenda n'ipfunwe ntabwo turi ku bucakara bw'ibyaha ubu dufite umudendezo kubera ko turi abana b'Imana habwe icyubahiro n'ikuzo ndagushimiye kwadukuye mu isayo aho twivurugutaga yela maribo saparia shekatelema twarabo kugirirwa impuhwe twarariraga twari mu byaha twari dutsikamiwe n'imbaraga z'ibyaha ariko waratugobotoye ubu turi abana b'Imana turi abo umudendezo turagushimiye dufite ibyishimo dufite amahoro twarababariwe ku musaraba niho twababariwe waramanitswe warabambwe ibyaha byacu byakubitiwe mu mubiri wawe Yesu washenjaguriwe gukiranirwa kwacu igihano kiduhesha amahoro cyabaye kuri wowe imibyimba yawe niyo udukirisha imivumo ntabwo dufite urumwanya ntabwo dufite urutabe ntabwo turi munsi imbaraga z'umuvumo kubera ko umuvumo wakuweho n'imbaraga z'amaraso ya Yesu ubu turi abana b'Imana ubu tugendera mu butsinzi utugendera mu butsinzi utugendera mu mudendezo ubu turi abana b'Imana dufite ikimenyetso cy'amaraso ubu turi mu isezerano dusingira amasezerano rebo shaka telema ramre keteli ya sipari ya korobo sanda shakele katamare bosata imbaraga z'indwara ziratsindwa mu izina rya Yesu imbaraga z'abadayimoni ziratsindwa mu izina rya Yesu mediokrite yose iratsindwa mu izina rya Yesu ubucakara bwose bw'ibyaha iriya mbaraga zose z'imivumo karande miryango yo mu moko n'ibindi byose yaratsinzwe yakubiswe hasi kubw'imbaraga z'umusaraba niko Pawulo yandika Efeso abari amahara kubiri warabahuje maze gukura urusika rw'ubwanzi aya mate paria ubu musaraba watwunze n'Imana waduhinduye abana b'Imana twatumye tubabarirwa twababariwe gukiranirwa kwacu kose babarira imiryango yacu babarira ababyeyi bacu babarira abana bacu babarira abadamu bacu babarira abatware bacu babarira abavandimwe bacu babarira itorero ryacu babarira igihugu cyacu babarira buri wese mana buri wese amahanga yacuritse amahame y'ijambo ryawe bavuye mu ijambo ryawe reka bababarire mwami bagaruye ku rufatiro reka itorero rihaguruke nk'urumuri gitabaza reka abantu bahinduke abasore bahinduke abakobwa bahinduke abagore bahinduke abagabo bahinduke turagushima ntacyo twakuburana turi abana b'Imana nk'abana turasaba papa hari ibyo twakubwiye hari ibyo nakubwiye hari ibyo mwene Data yakubwiye turi mu masengesho ko turagusaba
Kotwa gusaba duhe duhe mu izina rya Yesu data duhe mu izina rya Yesu reka tunyendere mu mudendezo reka Pasika unyureho mwami wirengagiza gukiranirwa kwacu Dawidi yaravuze ngo iyo wishingikiza gukiranuka kwacu ninde wahagara amaso yawe ntabwo wishimira ibitambo byokeje twari kubiguha mwami ariko igitambo wishimira n'umutima umenetse turagushimiye kubisubizo byiza uduhaye kandi turizera ko umvise gusenga kwa buri wese kandi ukumuha ibyo yayifuza n'ibyo yagusabye bikurikirane n'ubutunzi bwa butabarika tugushimiye tugukomera amashyi mu izina rya Yesu amen shalom na hejuru ya sawa mugisha murakoze